mpande nziza gihugu cyacu Rwanda ngo byiduhetse ubu niyo ntero ku banyarwanda nyuma y'icuraburindi byabaye maze mu minsi ijana gusa rigahitana barenga miliyoni amateka y'u Rwanda mu kinyejana gishize yiganjemo byinshi byabangamiye isano hagati y'abanyarwanda uko ubuyobozi bwagiye buhindagurika kuva mu gihe cy'abakoloni na nyuma yaho imbaraga zabwo zakomeje kubakirwa ku macakubiri yagize ingaruka ku mibereho n'imibanire y'abanyarwanda iyo urebye imibanire y'abanyarwanda ni ibintu byagiye bihinduka cyane bihindurwa n'ibihe bya politiki bitandukanye ari imbere y'ubukoloni igihe cy'ubukoloni ariko cyane cyane mu gihe cyegereje jenoside igihe cya repubulika ya mbere n'iya kabiri umuntu yavuga ku bijyanye n'imibanire ibintu bibiri icya mbere ni uko ibyashingirwagaho mu mibanire y'abanyarwanda ndavuga indangagaciro values nkavuga umugozi ubahuza waje gucibwamo n'inyengabitekerezo za gikoloni zahinduye izo ndangagaciro zikavanaho uburyo abantu bari babanye n'ukuntu bakoranaga muri izo ngaruka twavugamo ubuhunzi guhezwa kwa bamwe mu byiza by'igihugu ubwicanyi n'intambara byaje gusozwa na jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 iyo uvuze iri curaburindi uhita witsa ku mibanire y'abanyarwanda mbere y'aya mataji ndetse n'ingoma y'igitugu mu gihe cy'ubutegetsi bwa MRN ubuzima bwari bubi cyane ku baturage haba ku babyeyi haba ku bana hariho ironda karere umwana kwiga yatsinda kandi yatsindiye ku manota ariko ntibatume akomeza kwera ubwoko bwe abantu benshi bagiye bahadindirira ndetse wasaka no kuba wenda wasa uburenganzira bwe nk'uko bikwiriye ukabizira ugafungwa umudugudu wa Kiberinka umurenge wa Nyamirambo utujwemo abatishoboye barokotse jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 baraduha ishusho fatizo y'uko imibereho yabo yari imeze mbere ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 haje kugira igihe cy'amashyaka menshi ukumva mwarenga gari ya kugitega ugakomeza ukagenda aho ugeze hose gikunda ntitwageragamo mbese ibintu by'amoko ni ibintu byari byarateguwe yahatangiye ibintu bita za mitingi noneho byagera nko mu masaha 8 akarema amanama tugiraho kuko waba ufite ubwoba iyo nama ntabwo wabashaga kuyijyamo ubwo utayijyamo bikaba bibaye kukubonerana bakakugendaho bikaba bagakurizamo nyine n'uko babana kwica politiki y'ivangura n'itonesha kubiba urwangano hagati y'abanyarwanda nibyo byaturutsemo jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 abantu barapfa abandi barakomereka amagana barahunga benshi bafata amazina y'impfubyi abandi abapfakazi igihugu gicura umwijima impinja ku misozi zibura gihoza amashuri yarasenywe insengero ziratwikwa ibikorwa remezo birahatikirira initi ziricwa Rwanda yacu bayica amaboko jenoside ingaruka yangizeho yanyambuye umugabo wanjye twari twarashakanye twarabyaranye nyambura abavandimwe be kugeza uno munsi ntawuhagaze ubwo itariki 8 nabwo baramfata nabwo baranjyana banjombagura ibyuma bagira gute hari n'ibyo umuntu atavuga ibyibanga rye byihariye n'ibindi urabona nk'umutwe wanjye ntujya ukira kubera iki ibintu wankoreraga byo kumwitaho umutwe niri jisho ureba hano
ihora ririra kubera iki kubera icyo cyuma cya bagenda baje mu magoro cya Grenade bagiye gucya inkubita inzira ndende yo kubaka ubumwe bw'abanyarwanda yahereye mu kubohoza igihugu no guhagarika genocide ihame ry'ubunyarwanda ryahawe agaciro hagiyeho leta y'ubumwe bw'abanyarwanda uburyo bw'imiyoborere busangiwe na bose no kubaka inzego zishimangira kandi zigashyigikira ubumwe bw'abanyarwanda igitangaje mu miyoborere y'iki gihugu ni uguhitamo kutubakira kongera kubakira kuri ibyo bintu igitangaje ni ukuvuga ngo amuko ntakiriho ahubwo abantu ari bamwe buriya byari bigoye kongera kuvana abantu mu mitwe iyo deconstruction process niko kamaro k'ingando n'itorero n'ibindi kongera kuvuga ngo human capital is very important human capital ni ikintu uvuga umuntu usanzwe ni uzaba ishingiro ryo kongera kwibaka iki gihugu iyi leta rero anitandukane ni ya mbere nuko abanyarwanda bose bagaragara mu ishusho imwe mu ishusho y'ubunyarwanda na muntu ugira karere na muntu ugira ubwoko abantu bose ni abanyarwanda ibyo rero bigatuma abanyarwanda bakundana bigatuma abanyarwanda biyumvamwe abandi nta wishisha undi nta bwoko tugira nta karere tugira yego karere karahari ariko katavangura urumva ubijambo ryacu ryitwa ndi umunyarwanda turifuza ko twebwe nk'abaturage bene wacu abanyarwanda bataye igihugu cyacu cy'u Rwanda bakumva ko twebwe igihugu cyacu kirimo amahoro impamvu ndivuga abo bataye igihugu ntago bagitaye kubera ko ari uko babishatse ahubwo ni amarorerwa basize bagikoreyemo abandi ni amakosa amwe namwe nko kwikunda kunyereza imitungo n'ibindi no kwiharira njyewe ubutumwa naho abantu biri rwose by'igihugu bari bakwiriye kukigeramo bakirebera noneho bakabona ibyiza bikirimo n'umubano w'abanyarwanda nabo bakagaruka bakabona n'abanyarwanda bayene wabo kuko umubano w'abanyarwanda ni umwe ingengabitekerezo mbi isenywa n'ingengabitekerezo nziza n'uwo muronko na gahunda za politiki nyinshi zitandukanye zikomeza kubakangurira kudasohora ubwo burozi bw'amagambo n'ibitekerezo biroga sosiyete ahubwo bakazagera igihe cyo batongera kubona amahirwe ya public space babivugiramo uko ugenda ugabanya amahirwe yabo cyangwa se risque yo kubona babivugira ahagaragara niko ugenda utanga inzira y'amahirwe yuko bahindura imyumvire bakadopta politiki zindi z'ubumwe bw'abanyarwanda abanyarwanda ubu babaye umwe bubatse umurunga w'urukundo ejo heza niho bareba.